Alright, muri bisi yacu iyo munsi mureke twakserera dushyiramo vitenti ya mbere hanyuma mbabwire ibintu biri kujya mbere hehe hano hano mu Rwagasabo cyangwa se ibiri kujya mbere muri Nyarugenge rero murabizi rero ngenda atangira cima imana vraiment kubera yuko ejo ku munsi wejo nibwo nabonye inkuru y'ibyishimo inkuru nabonye nkavuga ati ariko koko burya abanyarwanda banze hari abantu batifite ubumuntu witwa Dr. Kanimba uyu nguyu muramuzi yamenyekanye muri gahunda zo kubyaza abantu cyangwa se kubyaza abagore kanu kanya cyangwa se muri iyi minsi ubu ngubu n'urugwembe papa n'urugwembe arahagarara agafunga neza kagenda neza narabibonye numva ndishimye vraiment njye nase nsubiza ubwonko inyuma nsubiza ubwonko inyuma nibuka cyagihe igihe yo gutakamba cyane avuga ati rwose abanyarwanda bonseyidire amufashe mbashe kujya kwivuza ariko kubera yuko imana ikora ibyayo kubera yuko imana ireberera hose icyanwe cyangwa se imana ari inyamwe kandi ari nyiribambe yagize gutya irabimukorera yashimiye abanyarwanda ku buryo bwimaze yashimiye abanyarwanda arababwira ati mwarakoze mwabantu mwe nongeye kumubona kwa Sabe nubundi ari marashima cyane avuga ati mwarakoze rwose kuva Kigali kujya mu Buhinde Faisali ashimira leta y'u Rwanda even ashimira abantu bose kubona umuntu w'umugabo nkuri aho mu docteur zira ni imbaraga nini cyane tuba dufite ni imbaraga buriya Kanimba ngira ngo nta utamuzi Kanimba ni cyamamare kwa Kanimba turafite yarafite bitaro byose nzi nimba kinabifite ariko turamuzi uriya mugabo uruhare runini yarafite mu bintu bijyanye n'iki mu bintu bijyanye n'ubuvuzi hano mu Rwanda noneho aza kurwara abantu twa twatangiye kwibaza ati se bizagenda gute ariko kongera kumubona mu byukuri atari gususumira kwa kundi ari kugenda neza nta muntu umufashe n'ukuri abantu bishimye cyane especially nange nishimye cyane kudeshapo akwitangazamakuru itangazamakuru nta kindi burari bari maze n'ukugira ngo rifashe abo bose itangazamakuru ntago ari imyidagaduro gusa itangazamakuru ntago ari kuvuga ngo ibiri kubera muri Kongo gusa ahubwo itangazamakuru n'ukugira ngo rifashe abo bose kuko ije ugaragaye hara kuri kamera iyo bitaba kamera zo ku Isimbi TV ntabwo twaye kuzamenya ngo Kanimba bimeze bite twaye kuzaje kumva twumva umuntu byagenze gute byararangiye ariko noneho hakoreshejwe itangazamakuru hakoreshejwe itumanaho cyangwa se hakoreshejwe uburyo bw'itangazamakuru uwitwa Kanimba yaje kubona ubufasha guhera muri Faisal kuvi Kigali kugera mu Buhinde abifashijemo n'abanyarwanda muri rusange ndetse na leta y'u Rwanda nabonye ashima cyane rero ashima cyane abanyarwanda ashima president wa Repubulika ashima itangazamakuru ashima everything so ni byiza cyane rero kuba yagarutse yamaze no gutangaza rero ko agiye kongera gusubira mu kazi ariko gusubira mu kazi kwiwe agiye kwigisha abantu kugira gute gukunda imana abantu bubaha imana abantu basenga imana kubera yuko imana ishobora byose so mbabwira yuko nkuko nababwiye kuri titi ntitugategereze ko ibibazo bitugeraho kugira ngo tubanze twegere imana ahubwo tujye tuyegera no mu byiza mu gihe tumeze neza tujye tugegera no mu gihe bibi nabwo tuyegere kubera yuko nigena nivuga ati murabaho gutya muri byenza gute kandi nta kibaho cyose itakize cyangwa se nta mpamvu so rero Kanimba welcome back home kubera yuko ukiva mu Buhinde rwose washushaka sabura mugiye atumundurwembe ndege ukomerezwa nashaka kubwira abanyarwanda ko bankoreye umuti ati rero ndababwiye rero meze neza ati rero ndamahoro rwose nakazi vuba handa gasubiramo ni byiza cyane rero abanyarwanda kazi ni byiza cyane itangazamakuru ni mu karisozogore kuko anytime rikora akazi kare so reka twikomereza bisi yacu uyu munsi kubera yuko nashaka kubanza ngashima nanjye abanyarwanda akwitiki kino cya Dr. Kanimba cyangwa se kuri iyi case ya Dr. Kanimba so reka twikomereze bisi yacu witwa Blues Melody reka duhere kuri Ben ubukano kanya uri kubarizwa muri Canada wagiye ariko abantu batabivugaho rumwe cyangwa se abantu bavuga batese none yavuze ibice igihe kuri airport cyangwa se hariya kuri Kigali International Airport aho bamubajije ariko ihangana ryawe na Melody uribona gute akavuga ati nta bato ariko agashaka kubizanamo n'ibintu bijyanye n'amateka y'igihugu cyacu abantu ntibabyumvise neza ntibabyakiye neza ati nta muziki rwose
ubugomba guhurira n'ibyo by'amateka ati wavanga vanze ibintu the bene ati hari abakoze amakosa. So nabonye abantu benshi harimo n'abanyamuzika, nabonye betray abivugaho, nabonye abantu benshi batandukanye, nabonye abanyamakuru benshi bavugaho bati bene hariya ntago birabyaye ngo kubivuga baton bato, ariko we yavuze yuko noneho ikiza cy'abagihaye ntagahangana riba rihari, atahubwo ikiza cyabaho ni kimwe ati anu gufatikanya cyangwa se no gutegura igitaramo ngira na blues tukagira gute tukajya kuri stage tugashimisha abafana bacu ngashimisha aba melody nawo gashimisha aba bene ati ndekereza kare cyo cyiza ati ibindi bya battle byo nabihari. So ariko icyagaruzwa cyane naho kanu yanaze mashaka kubihuza n'amateka y'u Rwanda, abantu batireka reka the bene uramenye sigaho utazagira gute utazaduteza abantu ati rero uwitwa the bene ubwo yahise ahaguruka ajya Canada. So ageze Canada rero icyo giye gukora yo ni igitaramo agiye gukora yo agaho cyo ni igitaramo kiziyongera mu muhanzi twa kenisoro kuko nawe ari Canada ane ibitaramo bizabira ahantu habira tandukanye utawa sinzi nundi mugi umwe hanyuma noneho akazaba ari kumwe n'uwitwa Kenny Solo uyu mugabo na uri kubarizwa hariya muri Canada nyuma y'ibitaramo byinshi amaze iminsi arimo gukorera yo. Rero uwitwa The Bene nawe araba ari gukupita hariya nyene muri Ottawa cyangwa se muri Canada. So BC yacu reka dukomeze twanshoninga cyangwa se twaccelera tukureka tuguruka uwitwa Blues Melody. Rero bana bagabo nibyo nakubwiraga ibi ngibi ni vibes nziza, ibi ngibi rwose nibyo tuba dukeneye, no time to lose. Mu gihe uwitwa Ben ari kubarizwa Canada uwitwa Blues Melody nawe abwiye ati njyewe se ndakinaga mwa ntabwo njye nyina nawe yahise agira gute yahise atangira gahunda igitaramo agiye kuzakorera hehe muri USA cyangwa se United States of America. Ni igitaramo rero yamaze kuba apibiritsa cyangwa se yamaze kuvuga yuko agomba kuzitabira kizaba kirimo n'umuhanzi Shaggy kizaba kiri kumwe cyangwa se iyo stage nayo izaririmbaho umuhanzi witwa Nikeminaj. I'm telling you music Rwanda ipapine kabisa irimo kugenda igira gute igenda moving. Narababwiye ngo ibi bintu byabereye hano mu Rwanda uko tugenda twakira ama event mu Rwanda, uko tugenda twakira ibintu byinshi mu Rwanda bigiye bitandukanye ni nako biduhereza amahirwe menshi yuko Rwanda imenyekana. Rwanda rero iyimenyekanye n'aba artiste bacu na handi nta kindi kiba kigamijwe ni ukwita bafatiraho ukahita ufatira ku iryo zina cyane yuko nta kintu leta bitakoze kugira ngo tubashe kumenyekana. Rero witwa Blues Melody kano kanyari kubibyaza umusaruro nyuma y'ikitwa kitwa cyabereye mu Rwanda nyuma y'igitaramo cya siko nkibagiwe, ariko ni igitaramo cyaberaga hariya muri BK Arena cyangwa se okay Trace Award and Festival igihe cyaberaga hariya muri Arena ariya yamare yari amarembo meza aba artiste bafunguriwe yo kugira ngo batangire bambuke. Ubu rero kano kanya rero uwitwa Blues Melody we byatangiye kugaragara ko yatangiye kwambuka nimba agiye kurimba kuri stage iriho ni Kiminaj ingeje wundi yahoze babwira yuko umunsi umwe azazana Grammy Award hano mu Rwanda. Abantu ntimwabyumvishe fresh ariko munyakaza mutelenge azabikora kubera yuko uko ufite umutima ushaka ibintu bigera gutse bigera gakunda. So icyo kigambiriwe rero akano kanya ndirimbo ye na Shaggy ni indirimbo ya promotinzwe cyane especially hari muri America yara promotinzwe cyane. Shaggy ni umuhanzi w'umulegend, ni umuhanzi w'icyamamare, ni umuhanzi wakoze amahiti n'amahiti, ni umuhanzi waririmbanye n'abantu nk'aba kumbi ngenda mbibagirwa kubera ko uyu mugabo yakoze music kera ni umugabo rero wajya aririmbana n'abantu benshi so niyo mpamvu rero kano kanya witwa Blues Melody rero binagomba kubibyaza umusaruro akayikoza hariya mu gihugu cya America ubundi akariya show yo stage zabira nziza cyane kubera yuko izabireho abastar benshi batandukanye nayo kudesha po kuri 1:55 AM kubera yuko aba bose nibo baba bari inyuma y'upushinga umusani ugakomeza ukamupushinga akaba agenda abona feedback. Blues Melody ntanga atikeneye ikintu cyitwa public yo mu Rwanda kuko iyo ngiyo yarayifite n'urucabana ahubwo none akeneye gutangira kubaka hanze y'igihugu. Music yacu natwe nkuko twumva music ya Tanzania, nkuko twumva music ya Kenya, nkuko twumva music ya Nigeria, nkuko twumva music ya South Africa amapiano, nkuko twumva indi muziki ya Afrika nkuko iri kugenda ifata ahantu henshi hatandukanye cyane yo Kenya America zo twamaze kuzikubita inshuro ubukano kanya ikintu
bita Afrobeats. Afrobeats kuri isi ni iri kugenda ikora akazi. Rero nkuko iyo miziki yose tuyumva y'abandi bahanzi bo muri Africa, West Africa na East Africa, none reka twumve Rwanda nayo twumve gahunda z'abanyarwanda, abana b'abanyarwanda bakora umuziki. Kandi uyu muziki wacu wa hano ikiza gihari ntago mu ma club tukiri kumva za ndirimbo zo mu mahanga brother. Hano dufite playlist ushobora gukina mwijoro ryose ukina abanyarwanda, kandi umuziki uryoshye abanyarwanda bari kwenjoyinga. So icyo nababwira rero ni ibi ngibi kuri bisi yacu uyu munsi, nuko aya ma stage y'abagabo kari babiri, umwe ari Canada undi ari hehe undi ari muri Amerika, na ma stage agiye kuba akakaye byatare. Reka tuzarebe ikizavamo rero amugezwe itegura gusoza umwaka, hanyuma turebe ibyari byo. I'm telling you bisi yacu uyu munsi, reka dushiremo akavitensi cyangwa se dushiremo n'agaferi tuvuga duti reka tuzongere kubona na when God wishes.